Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bikira Mariya yaratoneshwa byari Umukiza yavuze yego idahinduka akwiriye ibisingizo aragahora avugwa yuje inema none yajyanywe mu ijuru n'umubiri we na roho ye Salve Regina, salve, salve, salve Regina, salve Regina. Bikira Mariya yonkeje jambo uhora amashereka ye azira icyando kandi ari we funguro rihoraho none yajyanywe mu ijuru n'umubiri we na roho ye Salve Regina, salve, salve, salve Regina, salve Regina. Amasomo y'uyu munsi. Uyu munsi twizihije umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, ari wo munsi mukuru wa Somusiyo. Turi ku itariki 15 z'ukwezi kwa munani, umwaka w'2024. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohani Intumwa, umutwe wa 11, umurongo wa 19a, hanyuma tugafata umutwe wa 12, umurongo wa mbere kugeza ku wa 6a, hanyuma tugasimbukira ku murongo wa 10ab. Nuko ingoro y'Imana yo mu ijuru irakinguka, n'ubushyinguro bw'isezerano bugaragarira mu ngoro yayo. Ikimenyetso gikomeye kigaragara mu ijuru. Yari umugore wisesuye izuba, ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye, naho ku mutwe atamirije ikamba ry'inyenyeri 12. Yari atwite kandi ariho atakishwa n'ibise n'imibabaro y'iramukwa. Nuko ikindi kimenyetso kigaragara mu ijuru cyari ikiyoka nyamunini kandi gitukura nk'umuriro, kikagira imitwe 7 n'amahembe 10 n'amakamba 7 kuri iyo mitwe uko ari 7. Umurizo wacyo usakuma igice cya 3 cy'inyenyeri uzihanantura ku isi. Icyo kiyoka rero gihagarara imbere y'uwo mugore wari wegereje kubyara kugira ngo giconshomere umwana ukivuka. Nuko abyara umwana w'umuhungu ugomba kugenga amahanga yose n'inkoni y'icyuma, maze uwo mwana ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo y'ubwami. Hanyuma umugore ahungira mu butayu,
aho Imana yamuteguriye umwanya. Hanyuma numva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru riti, ngiki igihe cy'ubucunguzi kirageze, igihe cy'ububasha n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 45, umurongo wa 11 kugeza ku wa 16. Ahagaze iburyo bwa Nyagasani, ni we ahagaze Umwamikazi, yarimbanye umwambaro utatse zahabu. Umva mukobwa, itegereze maze utege amatwi, ibagirwe igihugu cyawe n'umuryango uvukamo. Umwami abenga uburanga bwawe, ni we mutegetsi wawe, mera upfukame imbere ye. Nuko rero mwari witiriye abakungu bo muri rubanda, bazakugana bitwaje amaturo ngo bagushakeho ubutoni. Umukobwa w'umwami nguyu atungutse arabagirana, yarimbanye umwambaro utatse zahabu, bamuhingutse imbere y'umwami bamutatse. Ahagerana n'abakobwa bagenzi be bamuherekeje, babinjiza mu ngoro y'ibwami, batambagirana ibyishimo n'ubwuzu. Ahagaze iburyo bwa Nyagasani, ni we ahagaze Umwamikazi, yarimbanye umwambaro utatse zahabu. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu intumwa yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 15, umurongo wa 20 kugeza ku wa 26. Bavandimwe, Kristo yazutse koko mu bapfuye, aba umuzuka mbere mu bapfuye bose. Nk'uko kandi urupfu rwakuruwe n'umuntu umwe, ni nako izuka ry'abapfuye ryazanywe n'umuntu umwe. Kimwe n'uko bose boramye bitewe na Adamu, ni nako bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri Kristo. Nyamara buri wese mu rwego rwe. Uw'ibanze ni Kristo, nyuma hateho abamuyobotse igihe azazira. Nuko byose bizarangire igihe azegurira ubwami Imana Se, amaze gusenyagura icyitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose, kuko agomba kwima ingoma kugeza ko azashyira abanzi be bose munsi y'ibirenge bye. Umwanzi w'imperuka uzarimburwa ni urupfu, kuko byanditswe ngo byose yabishyize munsi y'ibirenge bye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, alleluya, alleluya. Uyu munsi irembo ry'ijuru ryikinguye, alleluya. Bikira
Ivanjili ntagatifu turayisanga muri Luka umutwe wa mbere umurongo wa 39 kugeza ku wa 56. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda, agera kwa Zakariya aramutsa Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu, arangurura ijwi ati: "Wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye nyumva indamutso yawe, umwana yisimbizanya ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na nyagasani bizaba." Nuko Mariya nawe aravuga ati: "Umutima wanjye urasingiza nyagasani, kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yibutse umuja we utavugwaga rwose. Kuva ubu amasekuruza yose azanyita umuhire. Ushobora byose yankoreye ibitangaza, izina rye ni ritagatifu. Impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya bo mu bihe byose. Yagaragaje ububasha bw'amaboko ye, atatanya abantu birata. Yahanantuye abakomeye, abakura ku ntebe zabo, maze akuza ab'intamenyekana. Abashonje yabagwirije ibintu, abakungu abasezerera amaramasa. Yagobotse Israheli umugaragu we, bityo yibuka impuhwe ze nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu, abigirira Aburahamu n'urubyaro rwe iteka." Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi 3 abona gutaha. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Dufite umuvugizi imbere y'Imana, Mariya wabyaye Yesu wacunguye isi. Yazamuwe mu ijuru n'ububasha bwa nyagasani. Yesu yamwambitsika barya cyami kazi. Yesu yamwambitsika barya cyami kazi. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Mbanje kubashimira mwe mwese, mbifuriza umunsi mukuru mwiza w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, umunsi mukuru wa Somusiyo. Nkomeje kandi kubashimira mwe mwese mukomeje gufata umwanya wanyu mukaza hano gukurikira inyigisho, amasomo, inama n'ibitekerezo byinshi bitandukanye kuri shene yacu, shene yanyu ya Yezu Kristu na Bikira Mariya. Muri abantu b'agaciro, nimugire amahoro ya Kristu.
Uyu munsi rero twongeye kugirirwa ubuntu, twongeye guhabwa ibyishimo, ibyishimo birenze urugero. Twongeye guhabwa uyu munsi kugira ngo tumenye neza kandi tuzirikane neza ko dufite umubyeyi mu ijuru. Dufite umubyeyi, umubyeyi utuvuganira. Dufite umubyeyi mu ijuru, Bikira Mariya, ni umugabekazi, ni umwamikazi, kandi igihe cyose ni umubyeyi utabara abakristu. Uyu munsi mukuru twizihije uyu munsi, ni umunsi w'ibyishimo ku bana bose ba Bikira Mariya. Kuri mwe mwese muhitamo kuza gufata ifunguro ry'umunsi cyangwa se gusangirira hamwe ijambo ry'Imana, ibitekerezo byinshi bitandukanye kuri iyi shene yacu yanyu ya Yezu Kristu na Bikira Mariya. Reka uyu munsi twishime, dusabagizwe n'ibyishimo, tuzirikana umubyeyi wacu Bikira Mariya, umwamikazi w'isi n'ijuru. Nibyo, yajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Njye nawe turabyemera, njye nawe turabihamya, kandi njye nawe tuzi neza koko ko ari ukuri. Kuko urupfu rwaratsinzwe. Kristo Yezu yaje kuduha ubuzima, ubuzima buhoraho. Kristo Yezu yaje muri iyi si kugira ngo atumenyeshe ko turi mu rugendo, urugendo rugana mu ijuru. Iryo juru rero Bikira Mariya yararitashye n'umubiri we na roho ye. Dufite umubyeyi utuvuganira ijabiro kwa jambo. Dufite umubyeyi. Umubyeyi mumara ntimba. Umubyeyi utagira uko asa. Uyu munsi turazirikana Bikira Mariya wajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Nta gushidikanya, Bikira Mariya yaratowe kandi aratoneshwa. Rwose asumba abamarayika n'abatagatifu bose, kuko ni nyina w'Imana. Uyu munsi rero, reka tuzirikane uyu munsi utagira ukusa. Nibyo, Bikira Mariya yaratanze ajyanwa mu ijuru. Reka njyewe uyu munsi mvuge nti yarasinziriye ajyanwa mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Uyu munsi mukuru n'uwanjye nawe, n'uwacu, kuko natwe tuzajya mu ijuru tubikesha Kristo Yezu, umukiza w'abantu wabyawe na Bikira Mariya. Uyu munsi kubakunda umubyeyi Bikira Mariya kandi bakamwizera, bari mu byishimo, kandi twese hamwe turi mu byishimo. Reka dutete dutaramira umutoni w'Imana, maze dushimire Imana yamuremye, ikamutora, ikamutonesha, ikamugira umubyeyi udasanzwe, kuko ni we wenyine mu isi no mu ijuru wabaye umubyeyi w'Imana kandi akaba n'umubyeyi w'abantu. Bikira Mariya ni we wenyine wihariye kuva isi yaremwa kugeza uyu munsi ndetse no kugeza igihe isi izashirira. Ni we wenyine wabyaye kandi akaguma kuba isugi. Ni umukobwa w'Imana, ni umubyeyi w'Imana kandi ni umubyeyi w'abantu.
ni nyina wa Yesu Kristo nyina wa Jambo Bikira Maria n'umubyeyi utagira ukwasa yujinema kandi asumbije umugisha abagore bose reka dushimire Imana yamuremye ikamurema kubera umugambi wayo mutagatifu wo gucungura abantu bose Bikira Maria rero ni ibanga ry'Imana ubwo narindimo kuzirikana ku masomo y'uyu munsi ndetse nzirikana kuri uyu munsi mukuru wa Bikira Maria nahise ntekereza uyu munsi mbona ijuru mu nda ya Bikira Maria nabonye ari ingoro irenze uko tubyumva ndetse nuko tubisoma mu bitabo byinshi bitandukanye bivuga kuri Bikira Maria Bikira Maria ni ingoro irenze izindi ngoro zose kuko ni ingoro itarigeze yubakwa n'abantu kandi ni ingoro yatuwe na Jambo w'Imana Jambo uhoraho ese mvuge ko Bikira Maria ari ijuru aha buri muntu ashobora kugira icyo yibaza ijuru rituwe n'Imana ijuru rituwe n'abamarayika n'abatagatifu kuri iyi si yacu habaye umukobwa wihariye umugore utagira ukwasa maze Imana itura mu nda ye amezi icyenda Imana Kristo Yesu nyagasani ni Imana yacu yatuye mu nda ya Bikira Maria amezi icyenda aha Maria kuvuka abana nawe Bikira Maria amwigishe byinshi byinshi kandi akamwumvira nk'uko umwana yumvira umubyeyi nyamaze yari Imana ye Bikira Maria ni umuntu udasanzwe ntabwo asanzwe yaratowe aratoneshwa none uyu munsi twizihije uyu munsi mukuru utagira ukusa tumuzirikana nibyo koko nibyo rwose Bikira Maria yajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye urahirwa Bikira Maria wowe wemeye ko ugushaka kw'Imana gukorerwa muri wowe kandi ku kagukorerwaho maze ugahinduka irembo ritagatifu ryanyuzwe n'umukiza kugira ngo adukize irembo ritagatifu Kristo Yesu yanyuzemo aza kuri iyi si kugira ngo yambare umubiri mu nda yawe maze ase natwe aducungure urahirwa Bikira Maria tubikesha wowe kuba twitwa abana b'Imana urahirwa mutoni w'Imana wowe utarasamanywe icyaha yego yawe yatumye twitwa abana b'Imana abagenerwa murage tubikesha imfura yawe Kristo Yesu nyagasani hahirwa abagukunda kandi bakakwiyambaza hahirwa abemera kukubera abana maze nawe ukababera umubyeyi bakristo bavandimwe namwe nshuti nkunda reka uyu munsi dushimire Imana niba koko turi abana ba Bikira Maria reka uyu munsi turangurure ijwi duhamye kandi tumenyeshe bose ko Bikira Maria ari umubyeyi w'Imana
kandi akaba umubyeyi wacu. Reka turangurure ijwi duhamye kandi tumenyeshe bose ko Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Nibyo, Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Kandi natwe tuzajya mu ijuru. Niba twizeye ko tuzajya mu ijuru, tukaba dutegereje kuzajya mu ijuru, nta gushidikanya, uwabyaye Imana ijuru yarigezemo, kandi we noneho yagiye n'umubiri we na roho ye. Bikira Mariya ni umubyeyi w'Imana kandi akaba n'umubyeyi w'abantu bose. Uyu munsi reka twishime, tunezerwe, tubyine, tuvuze impundu, dutaramire umubyeyi w'Imana utarasamanywe icyaha, umugabekazi w'isi n'ijuru, we utuvuganira amanywa n'ijoro. Reka tumwemerere atwigishe gusenga, atwigishe gukora ibinyura Imana, atwigishe kuvuga yego, iyingayinga iye, kugira ngo natwe duhinduke ibikoresho bitagatifu by'Uhoraho. Bikira Mariya ntawamuvuga ngo abishobore, ntawamuvuga uko bikwiye, kuko uwo ari we by'ukuri bitambutse ubumenyi bwacu. Bikira Mariya ni umutoni w'Imana, n'utarasamanywe icyaha, ni nyina wa Jambo, ni umugabekazi w'isi n'ijuru, ni umubyeyi wavuze yego idahinduka kugira ngo tubone umukiza. Yego ya Bikira Mariya ni yego yatuzaniye umukiro. Mu yandi magambo, ni yego yatumye Imana iza muri twe, iza kuri iyi si, iza kudukiza imbona nkubone, amaso ku maso. Reka dukomeze dushimire Imana yaduhaye uwo mubyeyi, maze ikamugira umwihariko, ikamutora, ikamutonesha, ikamwambika ubwiza bw'ikuzo ry'Imana. Nahabwe impundu, navugwe na bose, kandi amenywe n'abantu bose, kugira ngo tumurebereho, twige gukora ugushaka kw'Imana, tutiganyira, tuvuge yego tudasubira inyuma, kugira ngo umugambi w'Imana wuzurizwe mu buzima bwacu. Bikira Mariya ntawe basa, ni mwiza wese kandi ni mwiza rwose, abengerana ikuzo ry'Imana. Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Nyuma yo kugera mu ijuru, ntiyatwibagiwe kandi ntiyadutereranye, akomeje gukora ugushaka kw'Imana agaruka kuri iyi si. Ubwo atora bamwe muri twe, maze akababonekera, akabaha ubutumwa bwo kudukiza. Kenshi na kenshi dukunze kumva ahabereye amabonekerwa ya Bikira Mariya. Mu Rwanda i Kibeho yaraje aravuga ati, nimugarukire Imana inzira zikigendwa.
bana banjye kuki mwicana kuki mwicana n'uyu munsi iryo jambo aracyari tubaza kubera iki twicana kubera iki twangana kubera iki dukunda ikibi reka uyu munsi twisubireho kandi dusabire isi yose kugira ngo abicana barekeraho abangana barekeraho abakora ibibi byose barekeraho maze bakora icyiza kandi bakunda Imana bakundana nabo ubwabo biyandi magambo dukunda Imana kandi dukundane natwe ubwacu kugira ngo tube koko isura y'Imana muri iyi si reka dusabe umubyeyi Bikira Mariya atuvuganire kandi adutoze gukunda ibyo mu ijuru gukunda umuco mwiza wo mu ijuru kugira ngo uturange maze tuzirikane neza ko turi muri iyi si ariko tutari ab'iyi si turi muri iyi si aho abantu bapfa ariko Kristo Yesu we muzuka mbere mu bapfuye bose yadusezeranije ubuzima ntabwo tuzapfa ahubwo tuzajya mu ijuru kujya mu ijuru bisaba kumvira Imana gukunda Imana gukunda bagenzi bacu kwanga icyaha n'igisa nacyo maze tugahora iteka turangamiye Kristo Yesu waducunguye reka uyu munsi twisunge uyu mubyeyi utagira uko asa tumubwire ibyo dukeneye byose tumubwire ibyo dufite ku mutima byose ntacyo tumukinze n'umubyeyi mumara ntimba n'umubyeyi utica amatwi reka tumusange maze tumwemerere atubwirize icyiza kandi adufashe kuko turi abanyantege nke tukaba n'abanyabyaha wa mubyeyi watwite amezi icyenda maze akabyara umukiza w'abantu akamwigisha kuvuga kurya no kugenda akamwonsa amashereka ye azira icyandu reka natwe tumwemerere uyu munsi atubere umubyeyi maze atwiyonkereze amashereka ye azira icyandu kugira ngo mu mitima yacu ikitwe ikibi cyose gitsindwe habemo urukundo rw'Imana ubwiza bw'Imana amahoro impuhwe n'ubutabera by'Imana wasumbije umugisha abagore bose n'umwana wo mu nda yawe arasingizwa ayo magambo yavuzwe na Elizabeth Mutagatifu ubwo yasurwaga na mubyara we Bikira Mariya akimugeraho ntiyamubonye nka mubyara we wari usanzwe ahubwo yabonye Imana imugendereye reka natwe uyu munsi duhamye tuvuga tuti usumbije umugisha abagore bose Bikira Mariya wowe utarasamanywe icyaha Bikira Mariya atwigisha gusenga aho yagiraga ati roho yanjye irasingiza nyagasani kandi n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye roho yanjye irasingiza nyagasani n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye guhera ubu amasekuruza yose azanyita umuhire
kuko ushobora byose yankoreye ibintu bitangaje. Izina rye ni ritagatifu. Reka natwe twige gushimira Imana igihe cyose, twirinde kwiratana ineza y'Imana n'ingabire y'Imana, ahubwo twirate muri Nyagasani, dushimira Imana kandi tuyisingiza, twirinda kugira abo twahutaza cyangwa ngo tubakandagire kubera ingabire dufite bo badafite. Bikira Mariya rero aratwigisha guca bugufi, tugakora ugushaka kw'Imana mu mutuzo, nta rusaku kandi nta kwikuza. Roho yanjye irasingiza Nyagasani, n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye. Nkomeje kubifuriza kugira umunsi mwiza w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, cyangwa se umunsi mukuru mwiza wa Asomusiyo. Twese hamwe dushimishwe kandi tunezezwe iminsi yose no kwitwa abana ba Bikira Mariya. Nituba abana ba Bikira Mariya, tukamukunda, tukamukundira, akabana natwe, tukamugisha inama, nta kabuza tuzajya mu ijuru. Kuko nitumwemerera akagendana natwe, akadutoza umuco uboneye nk'uko yawutoje Kristo Yesu, tuzajya mu ijuru. Ndetse turatangira gusogongera ibyishimo by'ijuru tukiri hano ku isi. Reka tumwemerere atubere umubyeyi kandi atubere n'umujyanama. Imana ibahe umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yezu ndakwizera, Yezu ndakwizera, Yezu ndakwizera. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. N'abataguhungiraho ubasabire, cyane cyane abatoteza kiliziya y'umwana wawe. Mwamikazi w'amahoro, udusabire. Bikira Mariya, mubyeyi mwiza wajyanwe mu ijuru n'umubiri wawe na roho yawe, udusabire. Mugabekazi w'isi n'ijuru, udusabire. Yozefu mutagatifu, udusabire. Bikira Mariya.
yavuze yego idahinduka akwiriye ibisingizo aragahora avugwa yuje inema umubiri we narohoye sarve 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 regina sarve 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 regina Bikira Mariya yonkeje jambo uhoraho amashereka ye azira icyando kandi ari we funguro rihoraho umubiri we narohoye sarve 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 regina sarve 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 regina sarve regina Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.